Don't Say No ni indirimbo y'umuhanzi Lucky Philip Dube yagiye hanze mu mwaka w'1986 yo kubwira amagambo ari mu indirimbo. Iyi ndirimbo itangira itya: ntabwo nshaka kuvuga ukimpangayikishije aka kanya, ariko mukunzi uburyo umfatamo ntabwo ari bwiza kuri njye, ntabwo ari byiza mu kuri. Iyo nshyize ikiganza cyanjye ku rutugu rwawe ugisunikira kure cyane, ndetse ntubikora rimwe, uko ngishyizeho niko uhita ugisunika. Ku mugoroba naje kugusura iwawe, mpageze igisubizo wambwiye ni oya. Oya mukunzi, ndabigusabye mw'iri joro wimbwira oya. Wimakanira wimbwira oya, wimakanira mw'iri joro wimbwira oya, wimakanira mw'iri joro wimbwira oya. Ndagusezeranya ko ntazigera ngutererana, ndagusezeranya ko nzaba iteka ryose iruhande rwawe, ndakwizeza ko ntazigera ngutereranya kandi nzahora iruhande rwawe, sinzigera ngutererana kandi nzahora iruhande rwawe. Ndabizi ko mu buzima nta gikomeye ndageraho, ariko ndakwinginze mpa amahirwe ya nyuma kugira ngo nkugaragarize ibyo nshoboye. Mukunzi, ndabizi ko nta gihambaye ndageraho mu buzima, ariko ndagusabye umpe amahirwe kugira ngo nkugaragarize ibyo nshoboye, kandi ndakwizeza ko nuramuka umbwiye ko uri mu bihe bikomeye nzahita nza nirukanka. Icyo uzaba usabwa ni ukumpamagara gusa. Bityo rero mukunzi, mw'iri joro wimbwira oya. Oya mukunzi, wimbwira oya. Wimbwira oya mw'iri joro. Oya mukunzi, wimbwira oya. Kubera ko sinzigera ngutererana, nzahora iruhande rwawe. Sinzigera ngutererana kandi nzahora iruhande rwawe. Sinzigera ngutererana kandi nzahora iruhande rwawe. Sinzigera ngutererana kandi nzahora iruhande rwawe. Yego, nakubwiye ko nashaka kukubwira ikimpangayikishije, ariko mukunzi uburyo umfatamo ntabwo ari bwiza, ntabwo bunshimishije. Mukunzi, uko ngushyize ikiganza ku rutugu niko uhita ugisunikira kure. Buri mugoroba ukonje iwawe, igisubizo mpa iteka ni oya. Gusa iri joro ndagusabye, ndakwinginze mukunzi, ntuvuge oya. Iri joro ntuvuge oya. Yego, ntuvuge oya. Iri joro ntuvuge oya. Ayo ni amagambo ari mu ndirimbo y'umuhanzi Lucky Philip Dube yitwa Don't Say No, yagiye hanze mu mwaka w'1986. Wakoze kubana nanjye, tekereza cyangwa inyunganizi zanjye cyane muri comment, nayo ikanda like na subscribe. Urakoze, gira ibihe byiza.